Samweli wa mbere igice cya 19. Bukeye Sawuli abwira umuhungu we Yonatani n'abagaragu be bose ngo bice Dawidi. Ariko Yonatani mwene Sawuli yakundaga Dawidi cyane. Nuko Yonatani abura Dawidi ati, data Sawuli arenda kukwica, none ndakwinginze ejo mu gitondo uzirinde wihisha hiherereye. Nanjye nzasohoka amagarane na data ku gasozi aho uzaba uri, mvugane nawe ibyawe, ningira icyo numva nzakubwira. Bukeye Yonatani avugana na se Sawuli, amushimagiriza Dawidi aravuga ati, nyagasani ntuzagire nawe uwo mugaragu wawe Dawidi, kuko nta nabi yakugiriye, ahubwo imirimo ye yakubereye myiza cyane. Yahaze amagara ye yica wa Mufilisitiya, Uwiteka atanga agakiza gakomeye mu Bisiraheli bose. Ubibonye urabyishimira. None ni iki gituma ushaka gucumura ukavusha amaraso y'utacumuye ugahora Dawidi ubusa? Sawuli yumvira Yonatani ararahira ati, ndahiye Uwiteka uhoraho ntazicwa. Yonatani aherako ahamagara Dawidi, amutekereza ayo magambo yose. Nuko Yonatani azana Dawidi kwa Sawuli, aguma imbere ye nk'uko yari asanzwe. Bukeye hongera kubaho intambara, Dawidi aratabara arwana n'Abafilisitiya yica benshi cyane, baramuhunga. Bukeye Sawuli yari yicaye mu nzu ye afite icumu mu ntoki, Dawidi amucurangira imbere, maze umwuka mubi uvuye ku Uwiteka uhanga kuri Sawuli. Sawuli agerageza gutera Dawidi icumu ngo rimushite ku nzu, Dawidi arazibukira amuva imbere riha mu rusika. Nuko Dawidi aracika arigendera muri iryo joro. Sawuli aherako atuma intumwa kwa Dawidi ngo bamurinde bazamwice mu gitondo. Maze Mikali muka Dawidi aramuburira, aramubwira ati, iri joro nutiyarura ejo uzapfa. Nuko Mikali amanurira Dawidi mu idirishya, agenda yiruka arahunga. Mikali aherako yenda igishushanyo cya terafimu yabo akirambika ku buriri, yenda uruhu rw'ubwoya bw'ihene arushyira ku musego, acyorosaho imyenda. Sawuli atuma intumwa gufata Dawidi, Mikali azibwira ati ararwaye. Hanyuma Sawuli yongera gutuma intumwa kureba Dawidi, arazibwira ati, nimumuterure ku buriri bwe mumunzanire mwinshi. Nuko intumwa zinjiyemo zisanga cya gishushanyo cya terafimu ku buriri, ku mutwe wacyo hari uruhu rw'ubwoya bw'ihene. Sawuli abyumvisha atunganya Mikali ati, niki cyatumye umbeshya utyo ukarekura umwanzi wanjye, none akaba ncitse? Mikali asubiza Sawuli ati, yambwiye ati, reka ngende, nakwica nguhoye iki? Nuko Dawidi arahunga, aracika asanga Samweli i Rama, amutekereza ibyo Sawuli yamukoreye byose. Bukeye ahagurukana na Samweli batura i Nayoti. Hanyuma babwira Sawuli bati, Dawidi ari i Nayoti i Rama. Sawuli atuma intumwa gufata Dawidi. Zihageze zisanga umutwe w'abahanuzi bahanura, Samweli ahagaze aho nk'umutware wabo, maze umwuka w'Imana aza ku ntumwa za Sawuli, nazo zirahanura. Babibwiye Sawuli, atuma izindi ntumwa, nazo zirahanura. Arongera atuma izindi ubwa gatatu, nazo zirahanura. Bukeye arihagurukira ajya i Rama ubwe, arasukira ku iriba rinini ry'Iseka, arabaza ati, Samweli na Dawidi barihe? Umuntu umwe aramusubiza ati, bari i Nayoti i Rama. Nuko ajya i Nayoti i Rama, maze umwuka w'Imana umuzaho nawe, agenda ahanura kugeza aho yagereye i Nayoti i Rama. Ahageze yambura imyambaro ye, ahanurira imbere ya Samweli arambaraye hasi yambaye ubusa, yiriza umunsi wose akesha ijoro. Nicyo cyatumye bavuga bati, mbega Sawuli nawe ari mu bahanuzi. Samweli wa mbere igice cya 20. Nuko Dawidi arahaguruka ava i Nayoti i Rama, araza abaza Yonatani ati, ariko nzira iki? Nakiraniwe iki? Icyaha nakoreye so gituma ngenza ngo anyice ni iki? Nawe aramusubiza ati, biragatsindwa n'uzapfa. Yewe umva nkubwire, data ntacyo akora atambwiye, ari igikomeye ari icyoroshye. Mbese ibyo data yaba bimishira iki? Siko biri. Dawidi ararahira ati, so azi neza ko nkugiraho ubuhake, niko kwibwira ati, reka Yonatani